Nongeye kubasuhuza aho muri hose, nizere ko amahoro y'Imana akomeje kuba yabana namwe. Muri make, ikinzanye aha ngaha ni amatangazo ngiye kubagezaho aka kanya muri saa tuvugana. Mu by'ukuri njye muvugana ni Rumaze iminsi, nkaba ngiye kubagezaho amakuru meza cyane kuri filime yacu bita The Homeless, ifite inyigisho ndetse ifite n'ubutumwa bukomeye cyane. Mu by'ukuri tumaze igihe tubakorera video tubabwira ngo, tubabaza ngo ari The Homeless na n'Umucyo Millionaire tubahe iyihe filime, ariko mwanze kunsubiza, mwanze kudusubiza. Kandi iryo tangazo ni umukuru wa press wavuze ngo turitangaze kugira ngo tumenye filime turabaha kugira ngo mubashe kwishima nk'abandi. Mu by'ukuri mwanze kudusubiza, twebwe twarategereje ko mwadusubiza, basi wenda muri nk'abana 100 cyangwa se magana angahe, twabonye nta bitabubatseho, kuko muri make izi filime uko ari zombi zose turazifite cyane. The Homeless dufite ibice 600, Umukire Millionaire dufite ibice bigera kuri 300. Rero tugira ngo tubanze tubabaze filime yaba ibagirira akamaro, ituma musubira mu murongo, filime mbese mwakunze muri benshi. Ndagira ngo niba ugeze kuri video kano kanya, ndagira ngo utwereke filime, uyandike muri comment, utwereke filime tugomba gusohora, kuko twebwe tugiye gusohora twahera kuri yo dushaka, ugasanga ntago byahuye mwe niyo mushaka. Ahubwo mwebwe mutwandikiye muri comment, mutubwire ati iyi niyo dushaka. Ubwo ngubwo ama comment ariganza, turamenya ko ari ikunzwe niyo turaza kubaha. Mu by'ukuri ejo na postinze video, ariko hari abambwiraga ati muduhe The Homeless, ariko mwari bake. Ndagira ngo mwiyongere. Abaratwumva mwese, ndabizi ko mudufana, sibyo? Mwese ndabizi ko mudufana. Mwikubita agashyi, mwandike ama comment menshi cyane, ama comment menshi cyane, mugaragaza filime ya nyayo. Mwe muhurize kuri filime imwe, turebe ko twayibaha. Mwe weho iyumve mu bwonko bwa filime ushaka, cyangwa nabwo niba mutayishaka nabwo mwabyandika mukavuga ati ntabwo tuyishaka. Ariko ndabizi ko iryo kosa mutarikora, ndabizi neza ko muzikunda zose. Rero wicyo usabwa ni icyo ngicyo. Ku itariki 6 nababwiye ko tugiye kubaha amakuru ya nyayo, amakuru yarise. Ntimukazacikwe, mube mwakoze subscribe, mufungure inzogera kugira ngo ayo makuru naza muzahite muyamenya. Alice azaba ari kuri kamera ababwira ibyo byose, ukuntu ibintu byose yanyuzemo bitewe n'ukuntu yakuze. Mu by'ukuri guys, Alice ku batabizi aturuka mu cyaro. Rero ubwo ageze muri Kigali nibwo yaje kugafata. Aho ngaho wakibaza ati yagafashe ute? Ibyo ngibyo nabyo muraza kubimenya muri ino minsi. Wowe icyo usabwa ni ukanda like, subscribe, kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi. Rero guys, rero njyewe ndabakunda cyane, ni Rumaze iminsi Cyprien, akaba ari njyewe ubagezaho amakuru y'izi filime, Umukire w'Umiliyoneri cyangwa se The Homeless Girl. Mu by'ukuri koko guys, muri ino minsi dushaka abakinnyi muri yindi channel. Ndagira ngo niba ushaka gukina filime koko by'ukuri, hamagara iyo nimero natangije kuri video, hanyuma tubashe kuba twagufasha muri content yawe waba ufitemo cyangwa se impano waba ufite. Murakoze cyane.